mukize cyane mbifuriza amahoro y'Imana mukomeraho muri hose ku isi amajyepfo amajyaruguru ibirasirazuba birarengera byo zuba bw'isi murakomeye mukomere cyane mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza hanyuma kandi mufatanyije hamwe n'Imana ikabasanga ubuzima bukagenda neza hangije indirimbo ya rugamba ngo ibanyanda bize ariko harahagiye kubeshya atangira ngo ibanyanda bize ngo bivuga amaganya ugiresa uresa amagambo aracunda bese nkuko bacunda mata akaba bamavuta wewe rero ngavanga ngo wicunda amaganya ugiresa amagambo gahubwo kivuka ibyuzi mvana yaranyije ati uriya mukobwa ngenda muzi icyo manza cyahiranije nubwo aratwite ngenda ndabihamya abagabo barenze 200 ubwo abagabo 200 rero yakabije arabesha akaba magana abiri ni benshi cyane ntabwo umukobwa umwe yabarangiza cyangwa se yabashobora umwe magana abiri umwijana mirongo itanu ijana ijana mirongo itanu magana abiri oya yakabaye mu hanga aho rwose rugamba ni uko yigendeye imana mu ntuko ridashira ariko hano yari yarengereye yari yavuze ibyo atazi amfe wenda arabizi ariko azi ko umukobwa wenda atwite ariko ntabwo abagabo barenze 200 bakara bise ni benshi cyane ndabashuza cyane aho dusanganywe mukomere cyane Imana ibampe umugisha abambonye bwa mbere namwe ndagira ngo mbibwire ndwa serivisi mu kankiko sene yanjye mwabibonye yitwa mu kankiko w'umutabazi mbabwira homba mba muri Denmark ndi umukecuru w'imyaka irenze 45 ibizamuka 45 yarenzeho cyane ndakose cyane ariko hagati ya 45 niho mpagaze ubwo rero murumva ko imyaka yagiye ndi umunyarwandakazi nkunda u Rwanda n'impamvu mvuga ikinyarwanda kuvuga mu zindi ndimi byabingora ariko ndazizi kamere mu buryo hari abavuga ko yuzi amagambo 10 mu rurimi kugira ngo buruze niko amategeko yindi bavuga n'ubuzi amagambo 10 mu rurimi mu giswahili cyangwa mu cyongereza cyangwa mu gifaransa cyangwa mu kilatini cyangwa se mu bintu nk'ibyo indirimbo zose mu gishinwa mu gitaliyani byose ukabaza amagambo arenze 10 ujye umenya ko uri mu ruzi niko bavuga naho kuvuga ngo bifaransa ngo tukivuge nk'abafaransa none ntibishoboka kuko ari abafaransa nabo ntibavuga ikinyarwanda nk'abanyarwanda kuvuga ngo tuvuge icyongereza nk'abongereza no abongereza no bavuga ntago bavuga icyongereza ikinyarwanda nk'abanyarwanda burya buri muntu wese n'akarimi ke nako n'ururimi rwe uko rubashije reka no gutana cyane ariko tuba tuganira nyine nagaciyemo uyu munsi turaganira kuri politique cyane cyane y'u Rwanda igihugu cyacu kuko igeze ahashyushye igeze aharyoshye abantu dukunda politike igeze aho tubona wow ubungubu ibintu bigeze aho umuntu ukina politike ukumva kumva ni sawa ukabona hariya habonetse ikintu ukajya ukagutereka tugikore gute tujyeyo ukabona ahandi habonetse ikindi tujyeyo ukabona biza gukira gutya hariya dukore gute hariya dukore gutya umuntu uwo duhaganye yakoze akakosa kanaka tugaconga gutya tukarangiza gutya dore hari yakoze ikosa turi jongle mbese ni nka politike yari nkunda kuyigereranya n'umupira w'amaguru ariko ni muri ni kimwe n'umupira w'amaguru ugira politike burya politike ikinirwa mu mupira w'amaguru niyo politike ikomeye cyane nge hari ibintu nemera ko byakozwe n'abapolitisiye bafite ubwenge bwinshi cyane umupira w'amaguru n'intuza na n'amategeko y'imihanda amategeko y'imihanda uburyo bakoze politike ya transport bari kumuntu yavuga ibijyanye na transport uburyo tereza igaze icanamo n'imodoka na metro zigacamo hasi tereza igacamo mazi hejuru hagaca abantu amategeko y'imihanda ibyapa
ndyapo ko bigiye bipanze abanyamaguru abanyamagare abanyamoto ahantu wa parika ahangaho ha parika haremewe hantiwemewe hari gukora muri 50 bantu gutwarira mu ijana ya bintu ngenda ndabyemera cyane iyo ndi kugera mu muhanda n'imodoka cyase n'amaguru cyo nubwo ngende igare bitavuga nti waho abantu batekereje ibintu na abantu babahanga cyane pe ahantu hari hari ubura rwose nta kintu gihari bwo nizera ko hari nk'ishyamba cyangwa se hari nk'imisambo nyine bakahatura bakashyira amazu barangiza bakavuga ati hatuhashyira umuhanda ucaha naha naha uzamuka bagira bakavuga bati ahangaha hari ikorosi hari igihe ugera ahantu ukabona bashyize ikorosi ukavuga uti iyo bakubita gutya tuduru wa ntibyari kugenda ntibyari kuba byiza reka ta bagomba gukajya gukata hirya kugira ngo harege wenda ahongaho ngiye numva ko ha numva ko wenda hakwihuta wenda hari amazi yashobora gutuma muhanda uzajya usaya ibintu nk'ibyo kwa ubwo rero politique nayo ni kimwe rwose ni kimwe ntabwo wapfa kuvuga ngo njiyemo ngo ndagiye ngo ngiye gushyira politique ngo ngiye gushinga ishyaka ngo ngiye gushinga ishyaka ngo hanyuma ngo ushake abayoboke ngo baze ngo dukurikire cyangwa turwanye FPR no hari ibintu byinshi cyane bitatu tugomba kureba ntabwo wavuga ngo buriya ngo kora nakashinze ishyaka ngo ngiye kubyera ngo mwegere ngo dukore ngo dufatanye ngo hanyuma ngo ngire ngo tuzashaka uburyo ngo dukuraho mu FPR no bisaba politique yewe onde abantu bayiga ariko ngiye mbona bidasaba kwiga politique ni ibintu bisaba kuba wavukanye ikintu kibeze nko gutekereza kwa gutekereza kureba ukuntu ahantu hameze gukena gutya tuhakore gutya ikindi nuko uravukanye ubwoba cyangwa ubufite wabutewe n'ikindi kintu ntabwo wakira politiki niyo mpamvu ngewe iyo ndebye mbona mu Rwanda abanyarwanda abapolitisiye barimo nakira nawe bivuze umuntu ambisubiramo abapolitiki b'abanyarwanda b'abanyarwanda ari aba babayeho n'abari ubu ngubu ntabwo barenze abazi gukina politiki nyabyo ntabwo ari agasuzuguro vurema ntasuzuguye abazi gukina politiki bya nyabyo ntabwo barenze nka 30 ntabwo barenze kubera ko ntabwo barenze pe kubera ko iyo baba barenze ntabwo tuba bimeze gutya kuko ubona deja ukuntu abanyarwanda bafite ubwoba ukuntu bagize ubwoba ntabwo bishoboka nta politiki tuzi nanjye wenda ntabwo nakwikuramo nanjye bara ushobora kuba ntayizi buriya abantu bambwira bati urayizi cyangwa uyizi ariko ngiye numva ngerageza akamemu kuko icya mbere nta bwoba ngira mu politisi ugira ubwoba ntawe ubaho niba ufite ubwoba ukabivuga uti oya ceceka ariyo wihavuga uriya muzungu ntumuvuge ubwo kumuvuga nta politisi bwawe ukavuga uti hari oya mureke tubabara hariya oya reka tukure gutya byihorere ceceka wimuvuga oya ntuvuge hariya rwose iki gihe nta politike ntabwo uzi gukira politike rwose politike ni siyanse ni ikintu gisaba kuba ushirika ubwoba ugashirika ubute ugatinyuka ukaba udatinya kujya imbere y'abantu ngo batanga igitekerezo cyawe ukaba udatinya kunyomoza abandi ukaba udatinya kwataka abandi kubatakisha iyo bibaye ngombwa nyine muri politiki hazamo n'intambara hazamo n'amasasu ukabona ibyo utashobora utabitinya ukaba utatinya gutanga gusohora igitekerezo cyawe kiba kimeze kose yego wirinda gutukana uretse ko hari n'igihe biba ngombwa abapolitisi bakanarwana rwose bakanatukana baratukana rwose na hano n'abandi n'ibihugu babanje kurwana kugira ngo bagere kuri demokarasi ni uko abanyarwanda abirabura twibeshya ko ngo burayi ngo burakomeye ngo rwose ngo ni abantu bagize gukena gutya kandi babanje kwicana barapfa baricana abadage n'abafaransa bararwana abadanwa n'abasuedwa baricana cyane bikomeye ahubwo baricana abongereza n'abaki bose n'abadage n'abiriya bihugu byepfiriye bya Kosovo n'ibyo byose baricana kugira ngo ahantu bageze ubu ngubu bahageze kubera ko babanje kurwana kugira ngo bashake uburenganzira bwabo politike rero nayo no kurwana hariya bizamo kugira ngo ngo kivera pe prepare la guerre
ngo niko abafaransa babivuze gushaka amahoro bategura intambara intambara wenda ishobora kuba atari amasasu gusa ishobora kuba ariyo ku no gutirana amagambo no kudefandana kugera gute byose iyo ugiye mu kibuga tugiye muri football iyo ugiye mu kibuga ubwo ubushaka gutsinda ushaka gutsinda nta muntu ugenda nta mukinyu ugenda avuga ngo turi bababarire ngo ntabwo tubatsinda ngo turabihorera kubera ko ngo nabana wenda kuturusha ngo naba cyangwa se ngo harimo nguriya ngo ngaherutse gupfusha ngo mwene wabo ibikire biki ngararwaye ngo ngafite umugore urwaye ngafite umwana urwaye ngo tubihorere ngo badutsinde no icyo kintu ntabwo kibaho muri football nako n'imikino iyo ari yo yose si football gusa n'imikino iyo yose yaba basket yaba volleyball yaba gitango cyiharya American football siko yita hariya ari n'ibindi bikino yaba nubwo yaba ugiye gutera urushundura nubwo yaba ugiye gusimbuka urukiramende ari bamuhanganye nubwo yaba ugiye kwirukanka ugomba nta muntu n'umugomba kubabarira nugomba kubabarira umuntu mugiye guhangana ugomba ukoreye bwawe kugira ngo umuceho umusige umutsinde abanyarwanda rero bo politique tuyikina uvuga ngo rewe wowe ngo reka tutamubabaza ngo hafi ngo kiriya kintu uvuze ngo aho ntabwo kibabaza abatutsi ngo buriya kiriya uvuze ngo ntabwo kibabaza abatwa ngo abatwa rwose ngo ntimukabavuge ngo abatwa ngo ntimukabihu ntimukavuge ngo abatutsi ngo ntimukavuge ngo abakiga ngo hoya ngo barababara ngo ntimukavuge abanyenduga ngo rwose ngo ntimukabavuge ngo ariko ngo mujye mukorera Imana ngo reka ngo tujye dusenga ngo nige byiza ngo ariko ngo rwose nkotanye ngo muzibabarire ngo kubera ko ngo nazo ngo nazo ngo Imana ngo izazihana bahagoba muri ibyo ngo dusenge ngo tubasengere ngo nkotanye ngo dusengere ngo Imana ngo izazifasha ngo hanyuma ngo zihinduke ngo zireke kwica ubwo rero tukaguma mu gufatira kuri umuhuba nk'imbeba imbeba irazaga kurya n'injoro yo kera nyine z'ikisi kihaba sinzi niba zikinahari mu Rwanda sinzi kubera ko zazaga mu zikurikira ibyo kurya kubera ko nta biryo kurya bigihari rero sinzi niba zigihari sinzi ntabwo mbizi burya imbeba nazo zizi ubwenge ntabwo ziza mu nzu zizi ko zisangemo ubunyobwa zisangemo ubunyobwa amasaka byo kurya iyo nta bihari ntabwo zize zigumira hanze ngo zikajya gushaka gutoragura hanze mu gisambu ubwo rero imbeba yazaga ikakurya n'injoro usinziriye kugira ngo utumva ko ikubabaza irahuha iruma ihuha ihuhije amazuru noneho rero ikagiruma n'ubwinyo bwayo mu gitondo ngo abyuka asanga imbeba yakuriye yakurangije harimo no kukurya bakagukumvira babara ukibaza ukabwira icyo wabaye n'injoro warayo ugasanga amenyo y'imbeba yagiye kurya ubwo rero abantuza nabo inkotanyi nazo zimeze nk'imbeba ziruma abanyarwanda zihuha zikaba kubita zikakukubita ubwo rero kandi ubutaha n'imbeba iragaruka noneho rero ikakurya nanone ikirenge kikazashira ubwo rero abanyarwanda nabo intuza inkotanyi zagiye zibarya zihuha zibarya zihuha nabo bakava ngo reka bihorera inkotanyi rwose ngo ni abantu beza ngo nimuka bababaze ngo kandi ngo nabo ngo barababaye cyane ngo nimubihorere ngo bamaze imyaka 30 hanze ngo niyo mpamvu nabo ngo no kubababarira ngo tubasengera ngo buriya rwose ngo kandi bo barakubita barakurya baguhuha barakurya bahuha mpaka bakica umwe bakica undi ejo bundi bakica undi bakicu bakacenye kuba kicya so bakicya muri umwe wawe ngo nebo bihorane ngo tubasengere ariko umuntu yishe so yishe nyoko yishe muri umwe wawe bene wowe wose rabamaze banyu wose rabamaze arangije ngo mwihorere ngo ramusengera ngo azakizwa muri kasere yavuze akantu keza avuga ati afe sinzizi avuga ngo ngariko se ngo rimwe tangizi bashimuta ngo namwe mwashimuze ariko kangiye nivuje ariko nibazira bashimuta namwe mwashimuze cyakora yaravuze ngo muri bazi bahuburuza namwe mu buzi ikibazo nuko tutabubora twereke twabukura hese amafaranga guza uburozi yo cyakora ngo nanjye ndaruma mpuha aho ngaho nanjye ndifashe wende wakora ibindi ukamwinda cyangwa uzi kumurika ko ntabwo umuteye yaguha uburozi cyakora aguhaye uburozi wabimenya nawe ukamufata cyangwa ukamumwesha uramutse ubimenye cyangwa ukamwirinda se tu nta kintu ukamwirinda kumwegera
kuki agomba kuki agomba kukubona yagukura he wamwirinze izo ntore zitanga uburozi nta mu wayihari yo kuzirinda kugira ngo tutaduha uburozi aho kugira ngo uzishyire ngo uvuga ngo reka njye ngo muri ya fete ngo batagira ngo ki ngo batabako nanza kuza ngo kandi ngo ndi umunyarwanda mwene wabo fete waretse kuyijyamo se niba uzi ko bashaka guheramo uburozi urajyaho kugira uti niba uzi ko abanyarwanda barimo harimo bashaka guha uburozi reka kujyayo cyangwa se rujyayo wirinde wirinde nushaka uva mu rugo uriye uva mu rugo unyweye cyangwa utwaza amazi mu gacupa ji witwaze ji ntugende wasamye wasamye ngo bazana iduka rya amazi bakaguterekera bakakuzukira mu kirahure bakakuzanira bagatereka aho ngaho no bireke urebe ko azakuroga ntago azagusanga iwawe utamutumiye sibyo cyane kandi ndavuga nk'ahandi nk'ahandi burayi nutamusanga iwe ntago azakuroga urumva nako tujye tubwema kwirinda rero kuvuga ngo reka ngo sinareka kujya muri ya fete disi ngo tazagira ngo ki ngo ya ngo batazagira ngo nanze kujyayo ngo nabasuzuguye wajya uraha guha uburozi urumva inkotanyi nizi kwica atari wowe uzaba wishe sibyo cyakora ngiye wenda kete niba afite ku ngufu bakaba mu burozi cyangwa se bakandasa bakandashyiramo mu muhanda ariko inkotanyi ntabwo sinzi ntabwo zapfa kuvuga ngo munazishyire ngo uzanyije nzishyiri no nkotanyi ntabwo nzabishyira muzandasa mu muhanda wenda ushobora kungongisha imodoka cyangwa se ariko uburozi bwo simbizi kuzabasha kubuma ntabwo mbizi kabisa ntabwo mbizi keretse nyine ubwo niba ari rwo rupfu rwanjye ngo sinarusimbuka rwose niba ari rwo rupfu rwanjye ngo sinarusimbuka ariko rero kujya mu kibuga cya politique ugiye kujya kujenjeka ngo reka ngo buriya ngo tubihorere vraiment ngo tucecekere ngo batagira ngo iki ikintu rero abanyarwanda bagikunda cyane kibize nk'uburyarya kibize nko kurangara noneho rero byagira nanone hakomeye byagira aho byagira hakomeye ukabona bagize ubwoba yagira nubwo bagashaka kubuca abandi kubushya mu bandi aranewe kwirinda aranewe kuvuga ati reka iriya fatanye no kuyijyamo aragiye yavayo agatahira manta wewe ngo mwabonye za nkotanyi ngo zari zihari mwabonye za nkotanyi ngo zari zaje ahubwo ukashwana na nyiri umunsi mukuru ngo kubera ko ngo yatumiye naka ngo yatubiye inkotanyi ngo nawe aragutumira niba nugenda ukahasanga inkotanyi ukaba yitwa ko ari inkotanyi taha wigendere hatwitaza n'ubw'uburozi niba uyibona ukaba uzi ko umuntu ari inkotanyi ukaba uzi ko umuntu rwose ashobora kukugira nabi bwira nyir'urugo uti uriya muntu ashobora kukugira nabi nditahiye urengere ubuzima bwawe aho kugira ngo uzahave wishyizemo n'umuntu umwe navugana bigereho cyane rwose kerekene hano hanze ho mu rwanda ho ntiwamenye gupfa kumenya inkotanyi ntiwapfa kuyitandukanya kubera ko abantu bose baba bavangavanze baravangavanze demayini yose mu mafete abapasiteri n'inkotanyi hafi ya bose abapadiri abari inkotanyi n'abakaridinari bari inkotanyi ahantu hose abapolisi abasirikare byose mu rwanda ho ni inkotanyi gusa abatari inkotanyi n'abaturage bakeya n'abandi bakeya sino abantu bose babaye bakora igikotanyi baranekana barashashyarizanya baragira gute ahantu hose uciye umuntu wese muri buri serivisi yose bashyize harimo umuntu ukora gukotanyi harimo umugome ushobora gutanga abandi bantu harimo umugome ushobora kuruga abandi banyarwanda urumva mu rwanda niko bimeze ariko hano hanze ho ntabwo ari benshi kamemo niba ari fete y'abantu 50 haba harimo inkotanyi nk'ebyiri cyangwa eshatu sibyo izo nkotanyi nk'eshatu nta kuzitinya wabwo niba karasira kuki twe tutabafata ko tubazi niba tubazi kuki aza muri fete ahubwo abantu bagatuma n'amafamiliya ashwana ngo atumiye inkotanyi n'ibyo byose kandi we mwamufashe niyo muzi ko ari inkotanyi mwamufashe mwega mukamushyira polisi cyangwa se mukamubwira buti no ibyo ngibyo uri gukora ntabwo ari byo turakuzi uri gukorera FPR reka tugukoreshe tukujyane bagufunga gukoresha iperereza ngo ntabwo twabishobora ariko rero twarangiza ngo turakina ngo politique udashobora kwerekana umwanzi wawe udashobora kumubwiza ukuri udashobora kumutinyuka ngo uvuge uti ibyo urimo si byo ugakomeza kwigengesera ngo ngatagira ngo iki iyo nta politique irimo ntayo umuntu akica abantu yarangiza akaza
akaza muri akigira position urabizi ko yisha abantu no yabanyamwasa bari abapolitisi bari abantu bigira politique bagashinga amashyaka ya politique umuntu ba abantu bamubonye yica kumunwa ihangu kumugaragara kumunwa ihangu ngewe nurugero mfite nifitiye twagiye mu rugendo shuri muri kuri mahoko tukomoka twarya cyase kuryo mu ruhengeri byo mu ruhengeri rikuru twa tugiye kureba uburyo ba tugiye kureba uburyo batunganye ngo mbese ntibafite urugendo bambaye isoko mu isoko ryaho harimo hafi yaho hari uruganda rutunganya impu z'inka rukanikoramo ariyo bakoramo inkweto n'iki byose cyangwa se n'ibisa n'amasakoshi n'ibiki byose ubwo turagenda tugezeyo twageze nko masaha 5 gutyo saa 4 saa 5 noneho umuntu abantu bazaga mu isoko bakicara barabatangira ku murongo akabicaza ku murongo kwa kuno nyine nkotegeze cyaza abantu mu nyuma y'undi amaguru atandaraje umwe kicara nyuma y'undi abagabo gusa nibo batangiraga bigeza aho rero umurongo uraba muremure abikoreye udufuka abikoreye ibijumba abikoreye ibijumba ariko nyine ntayaba muruhengereza nanyine abikoreye abakuru rihene bafite inkoko bajye kugurisha udukwavu batoze umurongo ubwo rero bigeze mbona birakabije basa umuntu basa mwarimu wacu njya kwigendera baramwishe nawe ngo yarapfuye ndi wambwiye ngo baramuroze ariko abantu barabanza kumbwiza ukuri mbame ngo yicwe ngo na hemoroide ariko buriya baramuroze sesu kuko yari akomeye cyane yaje ubwenge cyane noneho rero bigeze nimugoroba bigeze tugiye gutaha amasaha saba saa munani ndavuga ndi kubabona ndi kubabashyize ku murongo ehe ngo buriya bari bubice nimugoroba ubwo rero byagiraga nimugoroba kuko ngo bakabica abantu bariyo baduhaye ubuhamya abantu bari bahari hari n'umudamu wambwiye ati ntabwo muvuze ndamusuhuje gusa yambwiye ati ngewe niboneye nyamwasa bari baturundanyije ahantu araza aravuga ngo ni abwira abantu abasirikare batoya ngo nibari mufanye mugire gute ngo mubice kwa ngo mubice mu gihe batangiye kurasa ngo haza imodoka y'undi musirikare ukomeye aravuga ati abantu cyuko bite byaba abana n'abagore ku kibura aho ngaho ngo abana n'abagore gusa abana n'abagore ku kibura aho ngaho nuko rero abantu barokoka gutyo nuko barokotse abo bantu bahita babihurira kubarasa sino ngo bari batangiye kubarasa rwose batangiye kwa kundi bagira imbunda abasirikare bagatangira gusharisha amasasu barangije bariye kubica imana ikiga akaboko ngo njye mwasera hari sur place niwe watatse ngo bice abo bantu ubwo rero akaza agashinga ishyaka ngo ngagiye gucira abanyarwanda barangiza ngo two kumuvugaho ngo tumwihorere ngo buriya ngo ngazacyura abantu ngazisubiraho ngo yarakize ngo niwe uzaducyura ngo niwe uziranye na bene wabo w'inkotanyi ngo niwe uzukuru azabakuraho ariko abanyarwanda barwaye iki cyihariye binyobere umuntu yica abantu kuva muri 90 arica ntatinya kwica ni impinja umuntu atinya kwica uruhinja rukivuka kwa kagahinja kaba agahinja wenda kafite amezi abiri burya niko kaba katangiye guseka kakureba kakanura agaseka katakuzi akarufata akarurasa cyangwa se akakubita agafuni akarufata akaruzunguza akakubita hasi akana hagapfa uwo muntu agakora ibyo bintu mwarangiza ngo akina politike ngo politike ye ngo ngazabacyura ngazongera yobore ngo niwuzi ngo sisteme ngo niwo wa sisteme ngo ngazabacyura ngo na arewe ariko banyarwanda abantu bisha abandi abagore babaye indaya kugira ngo bicishe abanyarwanda baraza rero bakaza hanze nyine bakajya ku maradiyo bakisararanga bakavuga bakango na opposition bakoze amahano akomeye cyane bici n'ubu ngubu kandi bakikora bakisenya amashyaka bayigira gute barangiza ngo ni mubareke ngo buriya ngo nibo bazi kuvuga ngo nibo bazi kuvuga ngo bazaducyura ngo nibo bazi ururimi rwa bene wabo ngo nibo bazi ururimi rw'inkotanyi ngo rwose ngo bihorere arewe ariko murabatesi we mana yanjye okay iyo politike izatugeza kuki gufata abantu baba bicanyi bisha abantu
bakicimizwa bakatwicira ababyeyi nta kintu bavuze bakakora iki barangiza bakajya imbere ngo nabo bakuducura bakubera ngo bazi kurasanga wese wabyize wabyize cyangwa se wena wagiye ba profite abantu zungutanye wagiye ukazi profita zakwigisha kurasa nawe ngo ntukaza niba iki gihugu kigomba kubohozwa imbunda nawe ukazagenda ukagakoresha imbunda aho kugira ngo ubashyire imbere ngo buriya rwose ngo nabo bazi ngo ururimi ngo inkotanyi zivuga ngo nimubareke ngo tubashyigikire mukabaha amafaranga bakarya bakagura amakamyo bakagura amazu bakubaka amazu mu gihe wowe utindahaye uri umutindi bene wanyu inkotanyi z'abambu twose urohereza muri munsi urakora amanywa nijoro umugore wawe ntakikubona umugabo wawe ntakikubona umwana wawe wapi ntuzi yaba warangiza ukajya agafaranga kureye ngo ugiye kugahanya mwasa ngo kugira ngo azagucyure ariko ngo umwicanyi umuntu wisha abantu ntabwo umuntu yaba arisha abantu afite imyaka 35 akiri umusore ngo nayo imyaka 60-70 ngo mbwire ngo yarabikize wenda icyo yabura n'imbaraga zo kugira ngo abe yakwica nk'uko yicaga mbere nk'uko yarasaga mbere ariko gukira byo no ntabwo mwabinyumvisha ukuntu umuntu yakunyine nyamwase yakize kwica ntabwo bishoboka cyangwa aba bagore wenda barashaje bakuze uburaya wenda kugira ngo babone uko bacengerage ibisirikare n'iki byose kambyite ibisirikare kubera ko iyo baba basirike ntabwo baba baragiye bashukwa gutyo ntabwo yaba yarakoze ibyo ngo yagiye umugore akora ibyo ngo nuko ashaje ngo yabaye mwiza ngo yagize impuhwe no nta mpinduka wenda bamwe nyine baraza bakajya n'abapasiteri bakajya mu masengesho bagasenga hantu hose abonye agasengesho abantu bose abonye aka groupe k'amasengesho akazamo akicomekamo agasenga cyane kurusha abandi akavuga agakuzuzwa ayavagwa kugira gute hayo ngo nugusenderezwa ngo ni ukuvuga indimi akavuga indimi ye yasenze nyine yakijijwe ibintu birebire kera byakaze ngo rwose ngo dusengere u Rwanda igihugu cyacu ngo tugisengere mana ukomere ukomere uzudugukize ngo wikire ibiki kandi ariko se yewe ngo ni politique ngo ni politique dukinira cyakora nkuza ngo izo politique politique yo kwica zarayisi zaricengere rwose hari zina byiga ntawe zigitinya kubivuga ko aho zigiye kuzigiye muri Amerika no muri Isirayeli ntabwo zigitinya kuvuga ko zisha abantu ku mugaragaro zikagira zigamba kubera ko zizi ko zirigamba kubera ko zizi ko abantu ibyabo ni ugusenga ni ukubayihorera ni ugukora uturuhuzwa kwa zigasenga rwose zizi ko nyine amasengesho ye cyangwa se wamuha ibyo kurya akakureka ugakora ibyo ushaka ukamuha n'uburozi mu buryo akarya zirabizi rwose kagatabo ka sanitiri harimo rwose ko muri strategi akoresha ni ugushikisha umwanzi biryo nabyo birimo umuntu wawe umuntu umuhanganye ukamushikisha ibyo kurya kugira ngo umukurure kwa kuko unashonje ukoma kumwe ibyo kurya kugira ngo akwegere mwiyegereze ubundi ibyo afite byose ibintu byose bikoresha ukaba wabasha kubijyana nkotanye nazo rero zarabyize cyane zizi kubaha ibiryo zangira zikabatwara nk'amafaranga yabo zikabashukisha ibigori byaboze zarangira zikagugurisha udupfukamunwa zikaguha ibigori byaboze bya 500 zikagugurisha agapfukamunwa ka 800 cyangwa igihumbi urumva zikuriye turosa urumva mu bigori byaboze kandi wenda zaboreye n'ubuntu basunga wazihereye ubuntu wenda niba bigura 500 wenda nubwo byaba byaboze zikugurishije akapfukamunwa ka 800 urumva zungutse 300 urumva zikagushukisha kise inka yaboze inka y'agasaza y'agakecuru yaboze yarangiza bakagutwara isambu yawe bakagushuka icyo kintu bacyo iki kintu iyo strategy rwose nkota zarayize neza zirayikoresha zikaza n'aba bari hanze nyine b'abanyamaha abanyarwanda bahunze bariya bari muri za Malawi na za Cameroon b'abakire cyane b'ifaranga barandwa kubiduha ngo twikubitire inkotanyi bakajya kubiha inkotanyi ngo inkotanyi kaza bakayikoresheje Rwanda Day cyangwa se ngikoresheje inama muri Rwanda Day ugomba kwinjiramo gutanga amadolari 100 wagiramo ibyo kurya ukabigura
ukabigura ku madora ukava mutanze nk'amadora 500 muri revenue magusa yonyine kandi amafaranga ajya hehe ajya mu nkutanyi kugira ngo kubera ko uzitinya nyine cyangwa se ushaka kuzihomaho kugira ngo ngwashe gucuruza nyine n'iki byose zikaya kurya butike yawe zikazayirya zarabiza zikakwica nuko zikora ni iyo nyine cyo gushukisha kugushukisha utuntu gukurura bakuruza umuntu agukurura akukuruza ibi utuntu duke akagushukisha akantu akagukurura kwakundi iyo ushaka gufata imbwa uyereka inyama iyi inyama nyine ntukagize kwegera warangiza yakugeraho wenda akabuka kugera ugakurura ukiyegereza ukaza kugera ikwegera ukayifata nuko nguko ngo tangize ikora ni nkoko nayo ishaka kuyifata kwakundi kwega mama yada gatubwira njya cyangwa papa ngo tugiye gufata nkuko bayibage yatunani kuko kwirukana nako ashaka kutayifata wagira ukazana nk'utugori cyangwa uturi cyangwa ibishunga ukabinaga imbere yawe gato abandi bakajya nk'uku mpande bakayikikiza ku ruhande no wayanagira ibintu za imbere ibigori imbere yawe ikaza yahagera ukatuyukacira ukayifata nuko rero nkota nyine zose iyo strategy nkoko intoni inkota nyine zarayize cyane zo gukuruza abantu abanyarwanda utuntu genda yiyegereza yikurura kazagera kakumena nuko rwose ni uko iyi strategy inkota ya strategy zani tu kutengiza yize neza darangiza rero zikakora n'ibintu ngo nga participe ngo muze ngo zikakurura ndibika rwose nyamwasa kera yagazanya nina ha ngakoresha amashyaka mbame ngakoresha amanama abantu bakajyayo rwose bakajya kumwumva ibyo avuga akabwira rwose ngo agiye kuzabacyura ngo mu gihe gito cyane kandi ngo hari nko muri 2008 n'umunani gutyo n'icyenda oya da 10 11 ibintu nk'ibyo yajyaga se rwose sirimuka imyaka ni ari igihe cyageze nange politike ntabwo nari nakayigiyemo neza nari nifitiye induruburo nyinshi ubwo rero rwose akaza akabakuru akabiyegereza yavaga inaha arobyemo nka 5 binjira mu ishyaka rye kuko afite akarimi mwene abo bantu bize iyo strategi yo gukurura abantu utuntu baba bafite akarimi gacyaye cyane yewaga politike y'u Rwanda yiza hashyushye reka mvuge no kuri ku bazungu abazungu baje mu Rwanda bakaza kubeshya ku Kagame ngo arahari kandi batubeshye twa abantu bakaba bahamutse ngo ntimurege umuzungu ngo ntimumureke ngo ntimumuvuge ngo buriya se ngo ntago nubije witwa batabaro ariko aliasi izira ryari victory niba ari gatera niba ari gatara niba ari gakitsi nibuka neza abonye yari haye kwigira intyoza muri politike kandi beshya mame ngo ni umunyamakuru nagira ngo mwiyamena matabaro ndakwiyamye nagira ngo mwiyamye ukora ibintu byawe ibijyanye na guverinoma y'u Rwanda ikorera mu buhungiro no ntuzongere kubivugaho ntabwo bikureba wowe kuri byawe ariko se abanyarwanda bakoze ibyabo buri wese yakoze utwe tumureba akareka abandi niba ubona ibintu abantu bakora bitagushimishije igendere bireke ukore ibyawe nibitungana rwose ukabahuza igihugu ukagishyira mu maboko y'abanyarwanda abaturage rubanda rugufi ukagishyiramo c'est bon nta kintu tuzavuga n'ubundi hagize utunganya igihugu ngenda abarwara n'iki umuturage handi yisanzura ntagire umwana ukubitwa cyangwa se utaraba mu muhanda cyangwa se ntagire umuturage wambura gusambuye se namvuga ibiki se nicaye hano ngirane no niyo mpamvu rero numva opposition yakagombye abantu nakose ariko ntabwo ari opposition burya ntabwo ari opposition nuko tuvuga ngo opposition abantu biyita ngo bahanganye na FPR kandi bayikoreramo bayikorera ku mugaragaro ko n'ukwikorera niba ubona umuntu wo muri opposition mu politisiye atangiye yivugira ibintu ukaza kubyivangamo ukaza kubipinga ukaza kumutuka ukaza kumwibasira uri kuri ruhande rwa FPR nta a niba ari a ni a niba ari b ni b nta a b bifatanye no wowe kora ibyawe ibindi ntibikureba n'abandi bakora ibyabo ikibazo kiriye bitwaye iki ko buri wese yakora kugira ngo wende mukazahurira i Kigali cyangwa se mugahurira mu baturage ibintu bibohoza abaturage kuki ugomba kupinga iby'abandi buri wese yakoze utwe
ubwo rero nyine mwene abantu bihaye ngo bazungu ngo ntago mugomba kurega muzungu ngo muzungu ngo rakomeye amuzungu zakomeye iki akomeye kiyo tuka tugize ibicucu batugira ibicucu bakanaga tukemera muzungu se abantu babona abazungu bakabatinye rero niho badukronije nyine bakatugira ibihwi nini bakatwumvisha ko ari bakomeye ngo ari bafite uruhu rwiza ngo umugore we ngo umugore wanjye ngadasa nk'abazungu ngo ntiyaba ari mwiza ngo sinamukunda ngo ngagomba kuba inzobe ngo nk'abazungu akitukuza agasa nk'ababo ngo umuzungu ngo icyavuze ngo nicyo cyo ibintu bitangaje abanyarwanda n'abarundi cyane cyane iyo bagiye mu bintu by'abazungu ntashobora gukererwa n'umuntu utanumwe n'isagonda nimwe ntashobora kwikererwa ariko byaba ari ibintu by'abanyarwanda akaza nyuma y'isaha n'igice urumva ni ugutinya abazungu ni ukububaha ni kubafata mu nange kuvanga mu kibuno ariko ndabiretse ntabwo nabivuze akafatira ukabona ati baratinya abazungu barabafata nk'abantu b'ibigirwamana n'umuntu wageze i Burayi umuntu amaze imyaka 20 Burayi mu bazungu aracyatinya umuzungu uramutinya iki muzungu ahubwo tubarusha n'ubwenge n'uko twege twisuzugwe badusuzuguje hari igihe ubona nk'abantu bari abantu bo muri bihugu bya Aziya abashinwa abantu bo muri Vietnam abantu bose bira bihugu by'epfiriya ntabwo batinya abazungu n'abarabu kandi abe abantu ko tubatinya kandi kuko nabo batwumvishije ko turi babi ko turi nta bwenge dufite nta kintu nako turapfukama urumva abantu babona bari abantu rero bo bagiye naha bafite icyizere gihagije barakora niba afite butike ye arayikora nta muzungu nta muzungu atiriye nta ugira gute no mu kazi ntabwo bashobora kubagendaho ariko abirabura uretse nge ariko abari ntabwo mbizi kuko mubigeze ata ariko rero abenshi mbona umwirabura atangiye ameze nk'utinya abazungu bakakuvugira ibintu bakakugendaho bakakubwira ibintu utakoze ngo ubikora nabi ukabona ahubwo umwe arimo kurira ngo abazungu n'abarasiste akugenzeho nkandi ufite diplome yawe ufite akazi kawe tuge kaguhemba dejo muri gukorana ntaguhemba araje akuje hejuru aje kukubwira ubusa kugutuka kugira no ngo ni umuzungu niba ataguhemba kandi niyo yaguhemba akazi wakoze ntago aguha amafaranga y'ubuntu urumva niyo yaguha aba yaguhishije amategeko yabo sibyo ntabyo rero kuza kugendaho ubwo rero abanyarwanda bahamutse ngo umubiri gingo rw'imishe aga ni rw'imisheri wa muhungu we ahe ngo ni sharire misheri ngo rwose ngo nimuvuge ngo yarango yabonye Kagame ngo yibikire iki no dukumurega njye abazungu ndabarega ntabwo njye batinya n'umwishuri yaje atangiye kugendaho njye ndakumurega muri direction ndamurega ntabwo mutinya mwigize ndakurega ndamurega ntabwo ngomba kumutinya ahaga ndusha ubwenge wenda ashobora kuba ndi mu gihugu cye cyangwa se wenda ndusha ururimi rwe ariko nanjye murusha ikinyarwanda andusha ururimi rwe nanjye murusha ikinyarwanda sibyo wenda ndusha icyongereza nanjye murusha igifaransa andusha ikintu hari ururimi wenda ururimi azi rw'igisuwedi urayenze iki nanjye nzi igiswayire urumva ntagomba kukugendaho afite ibintu azi nawe yizi ibintu nawe wizi ibingibi apana kukugendaho kumutinya ngo buriya ngo bwavuze ko ngo Kagame ngo hari ngo buriya ngo nibyo ngo nta kuntu ngo abazungu ngo Kagame yaba yapfuye ngo abazungu ntibabivuge abazungu bavugira ibintu ntibanyoko mu mategeko international nta gihugu cyemerewe kubika perezida w'ikindi gihugu no jamais gusa yajya kuvuga ngo ububirigi ngo buratangaza ko ngo perezida ngo repubulika y'u Rwanda ngo yitabye imana no ngo ububirigi ngo ubufaransa ngo bugasohora itangazo mu mategeko international ntabwo byemewe nta burenganzira bafite ushatse wanabarega ukagenda ukabarega kagame niba yapfuye kagame niwe wa perezida w'u Rwanda urwo ari rwonyine rufite uburenganzira bwo kwitangaza none rwamara kumubika abanyarwanda abandi banyamahanga nabo bagahita babivuga no ku maradiyo yabo urumva n'amaradiyo y'ibindi bihugu ntabwo bifite uburenganzira bwo kubika perezida w'ikindi gihugu jamais ntabwo byemewe ntibyemewe kandi nka hano bagira ubwami
abantu b'ibwami famiye ye niyo yonyine yemerewe kubika umuntu wabo w'ubwami ntabwo abandi ba politisi bandi bafite uburenganzira bwo kuvuga bati umuntu w'ubwami yapfuye bana bahana bikomeye cyane nta burenganzira bafitiye natwe rero nta burenganzira ibihugu by'abazungu bo bafite amategeko kandi baranakurikiza ntabwo bafite uburenganzira bwo kubika perezida wa repubulika y'u Rwanda ko yapfuye guverinoma y'u Rwanda niyo yonyine ifite uburenganzira bwo kubivuga cyangwa umuryango we ntugomba kubivuga ukabwira abandi bayobozi barangiza bakabibwira abanyarwanda bose muri rusange noneho barangiza abanyarwanda bamara kubimenya bakabibwira amahanga nayo akaba yabivuga naho kuvuga ngo bazategereza ko abazungu bavuga ko Kagame yapfuye nta burenganzira bafitiye nubwo yamara imyaka ijana yarapfuye nta muzungu uzabivuga kuko ntabwo babyemerewe nta burenganzira bafite bwo kubika perezida Kagame jamais ibyo bintu abantu babimenye abantu rero bitwaza ngo abazungu ngo batarivuga ngo ariho ibyo bintu ni ukureba hafi cyane ni ubuswa akabivuga rwose mu magambo yabyo ni ubuswa kuko ntabwo muzi ko igihugu ni independent igihugu cyacu niyo mpamvu baba baciye imipaka igihugu kigiye amategeko yacyo akigenderaho ntabwo ari ukuvuga ngo igihugu kigiye kwivanga mu kindi ngo ni ukuvuga ko giteranye kigateje intambara hageze umuperezida ujya kuvuga ngo Kagame yarapfuye wo mu kindi gihugu yabateje intambara ku Rwanda yaba yatatse igihugu cy'u Rwanda nta burenganzira bifitiye jamais nta n'umwe niyo mpamvu rero kuvuga ngo abanyarwanda ngo abazungu batatuvugira ko Kagame yapfuye nuriya wagiye Michel nubwo yabibonye ntabwo yabivuga nta burenganzira afite bwo kubivuga nubwo yaba yabibonye ko adahari nta burenganzira afite bwo kubivuga uretse wenyine ko afite inyungu Rwanda yivuze z'amafaranga cyangwa se byose bafite inyungu ariko nubwo yabibonye nubwo Sarkozy igihe ajya yabibonye nubwo bari bategetsi bose bagiye bajyayo barabibonye nta burenganzira bafite bwo kugenda ngo bavuge ngo Kagame yarapfuye nubwo babivuga wenda babihwihwisa gusa hagati yabo bakabivuga hagati yabo ariko ofisiyeroma pibirikoma nta burenganzira bafite bwo kudekarara ko perezida w'u Rwanda yapfuye no ntabwo niyo mpamvu abanyarwanda ubwabo nibo bagomba kwivugira ko perezida wabo yapfuye bakabibwira amahanga akaza kubatabara cyangwa se akarorera nuko bimeze igihe cyo kwikomera ngo muratenye abazungu ngo buriya ngo muzungu ngaraturega ngo ngararega ngo hanyuma ngo badufunge reka niba banagufungira iburayi hari amategeko abigenga ntabwo bavuga ngo umuntu ngo aha mategeko agenga n'ibintu ntabwo ari gupfa gufunga gusa hano babanje kuburana nawe ukagira gute ukagera kure ugashaka abavoka kandi niba bagufunga neza ntabwo ari nko mu Rwanda bagufunga bagukubita bagukura amenyo bagira gute bakujomba bakagufungira ahantu hameze nabi ntabwo niyo mpamvu ntabwo tugomba kugira ngo kutinya abazungu ngo baradufunga ngo baragira gute ngo baratwica nta muzungu wica abirabura ubuse njyewe ntinya abirabura cyane naho ahangaha ndi ntinya abirabura umwirabura niwe ntinya ko yangongesha imodoka niwe ntinya ko yampa uburozi nta muzungu wandoga ntawo rwose ntawamuburosi yewe niyo wamuha yambwira ngamwumi yambwira ahubwo wenda keretse ari umuzungu w'umugome ashobora gukoresha umwirabura mugenzi wanjye akaba ari unyica niyo mpamvu natinya abazungu njyewe niyo ngenda mu muhanda ntinya abirabura kurusha abazungu naho ndi hose ntinya abirabura kurusha abazungu umwirabura niwe ushobora kuguha uburozi kuko nta mutima bagira ntacyo nta mutima ntawo abantu bagenda bica gusa ubwo rero umuzungu gutinya ngo umuzungu bo bagiye n'umutima mwiza daye ntabwo turababeshyera ngo yagufungisha hehe cyangwa se kwica hehe ubwo rero bafite amategeko bashyizeho kandi bo barayakurikiza no gutanga ikirego ntabwo ari ugupfa kuvanga narega gusa no afite ahantu agomba guca ahanini henshi cyane kugira ngo ajye kukurega ngo kuko avuze ko perezida w'igihugu cyawe yapfuye ikindi kandi nta burenganzira afite kurega umunyarwanda ko umunyarwanda yavuze ko perezida w'igihugu cye yapfuye ubwo aramutse ari urega harega FPR FPR niyo yarega Padiri Thomas Nahimana ko Kagame yapfuye uriya muperezida uriya umubirigi nta si umunyarwanda cyakora wenda ashobora kurega wenda ko bamubeshyeye ko yahuye na perezida atari we ahubwo nawe mu rubanza azamuzana abazungu bazi ubwenge ntimugage
ubwo mu rubanza yazamuzana akamwerekana kugira ngo abyivanemo atamwerekanye urumva nawe yatsindwa niyo mpamvu umuzungu adashobora gukora ikosa nk'iryo ngiryo ahubwo icyo yakora n'icyo wenda niba ari umuntu umuzungu w'umugome yateranya abanyarwanda bakicana ashobora kubateranya rwose agateranya nka opposition yacu akayipiranya agafata abantu bari hanze bari mu bibiri wenda bakatwataka bakataka guverinoma bakayisenya kugira ngo ikomereze urugendo rwe agashaka uburyo atumenasa wenda ashaka abirabura abandi bene wacu bakatumenasa bakadutuka bakadutesha umutwe kugira ngo turekere kuvuga ko Kagame yapfuye kugira ngo tutakora kuri umuzungu sino byo kuvuga ngo ngarajya kurega ngo twabuze ko perezida wacu yapfuye ngo surumve iyo gusa ntabwo yari kure ni perezida wacu ntabwo ari perezida we uramutse uvuze ko perezida we bibiri yapfuye cyangwa umwami yapfuye wenda ukabivuga ngo ashaka kukurega sibyo ashaka kukurega ariko kuvuga ngo ngera kurega ko kwavuze ko perezida wanyu yapfuye ni uburenganzira bwacu bwo kubivuga mu gihe tutamubona perezida wacu dufite uburenganzira busesuye bwo kuvuga ko perezida wacu adahari ni uburenganzira bwacu bwo kumurekarama ni uwacu si uwa babiri si uwa faransa si uwa bongereza si uwa iki ni uwacu nabo iyo minisitiri wabo cyangwa perezida wabo cyangwa byose agize ikibazo abafaransa nabo cyangwa ababirigi nabo bariyeranje bakabikemura hagati yabo nta wundi bajya gukuzanamo ngo ngabigemo niyo mpamvu rero igihugu cyacu kirigenga gifite ubwigenge gifite repubulika umuzungu rero ashatse kutwivangamo dufite uburenganzira bwo kumurega ko yatubeshyeye ko yavuze ngo perezida wacu ngo arahe kandi ntawe tukamwereka ibimenyetso byo kuvuga rero ngo ararega abantu bagahahamuka bagatangira gutukana bagatangira kwiyenza bagatangira mwabiretse koko mwabiretse niba umuntu yivugiye ati nta perezida mbona wowe niba umubona c'est tout laisse yihorere ubwo kuvuga ngo ngarakujijisha niba akujijisha gute wowe ubona perezida kwibasira umuntu ngo yavuze ngo ngarakujijisha ngarakubita igihuha niba perezida umubona uri siri ijana ku ijana ko perezida ahari uramubona sibyo uvuga ko atambona wamuretse uramujya kumutuka kubera iki kumwiyenzaho kubera iki wowe kurikira perezida wawe kuko umubona hanyuma abandi bareke nabo sibyo abandi bareke bakomeze bakubita igihuha niba igihuha kitagufata cyangwa se niba ari igihuha nyine kubera ko avuga ubu se igihuha gute kandi uwo uvuga ko perezida ahari ubundi igihuha ni ikintu kije igihuha ni ikintu kivuga ibintu bitari byo sibyo ibintu bitari byo kwa wowe niba uzi ko perezida n'uzi ko perezida ahari ukaba ubizi neza ko atari igihuha uwo muntu uvuga igihuha wamuretse ndetse ntabwo umuntu uvuga ko perezida ahari wowe uzi ko ahari ntabwo ari igihuha ntabwo ari igihuha wenda ashobora kuba avuga ibitari byo aravuga ibitari byo ariko ntabwo ari igihuha abaye igihuha ubwo perezida ntabwo nawe ntiwamubona kuko niba uvuga ubona ko ahari ubona ko ahari rwose uri siri ijana ku ijana wizi ko ahari we akaba avuga ko adahari ntabwo ari igihuha kuba ko wowe umubona urumva nsizi niba wabyumva uko nshaka kuvuga niyo mpamvu rero mvuga ni abantu bareke kwibasira abandi abantu bareke gukomeza gutoteza abandi ngo kubera ko ngo bavuze ibi n'ibi abantu bareke gukomeza kuvuga gutinya abazungu ngo abazungu bakoze gukina gutya no ngo bareke ngo turebe kwikinira politike yacu turebe kwikorera ibyacu ngo igihugu cyacu igihugu ni icyacu niko tugomba kucyubaka tukayitunganya uko dushoboye kose uko dushaka nta muzungu byivanzemo cyakora ngewe sinzi menya harimo itazatuma harimo umutegetsi mu rwanda sinzi kakabisa cyangwa se abazungu kuko kugira ngo umuzungu ageze mu rwanda byamugora nk'uko namugenza nk'uko natwe kwinjira iwabo tubigenza bitugora nabo byagiye bibagora kuza muri afurika ibyo bibagora viza umuzungu kugira ngo aze viza no ari nawe ataka viza urumva ariko kugira ngo uzaze i burayi we amafaranga atabarika bikini biki ariko abazungu abategetsi bo muri afurika abazungu babahera babaha viza n'igihugu barakibaha ngo bazanemo n'igisirikare bashaka abasirikare yifuza ariko ubu kuki ubu burayi abantu bavuga ngo
ngo gisirikare ngo kigomba kubaho hari abasirikare bo muri Afurika bajya baza mu Burayi simbizi wende barahari hari abihugu by'i Burayi bitumi abasirikare bo muri Afurika ngo bazi Burayi kubafasha cyangwa wenda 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 hari amashuri wenda baza kwigawa ariko bagasubirayo nta sinzi ko hari umwirabura waza kwiga iburayi gisirikare narageza ngahagome ngo bamurekeye mu gisirikare cyabo ntago nzi niba mu gisirikare cy'abazungu harimo abirabura ntago mbizi igisirikare si ntago kingenteresa cyane rwose ntago nize mbyinjiramo ngo ndebe ko mu gisirikare cy'abazungu harimo abirabura ubwo rero ku buryo twebwe niba akabaye kose ngo abazungu bagomba kumanuka ngo kudufasha abakubahereza amabataye n'amabataye n'amadege n'ibyo byose bakaza muri Afurika ngo kudukiza kutwitandika hagati kudukiza kubera ko ngo n'abazungu ngo kandi we nyine abasuka kandi baturagura abakoroshare bo mu muhanda bari abasinzi bose iyo bagiye kohereza abantu muri Afurika ntabwo bakoresha abasirikare babo nyabo bajya gupfa kubera iki ntabwo bakoresha abasirikare babo nyabasirikare bakoresha kandi niyo bakoresheje abasirikare babo nyabasirikare babaha protection ikomeye cyane baturagwa nawo utwana twabo gutumaye wowe n'iki byose tumwe tutatutire twiga neza tutabizi kutuzungu akaruko bagira muri Afrika gukora igisirikare kandi niyo babajyanye baraprotesa cyane ku buryo nta hakintu bashobora kuba ni mpamvu rero ngiye mvuga nti abanyafurika tugomba kwifata nsharije ibyo byo guhora dutinya bazungu reka basezereho reka rekeraho iyo ugeze mu gisirikare ntangira kugira umujinya sinzi impamvu abasirikare babareho kwica no kwiba no kugira gute igisirikare si na ngombwa vrema ntabwo ari ngombwa ibisirikare byose byo ku isi wabikura hose ubundi n'indi watera n'igihugu cyatera ikindi igisirikare bagikuyeho ku isi yose nta gihugu cyatera ikindi kubera ko nta mureke bagifite sibyo siko ibintu bimeze se muri Afurika nta gisirikare kibamo ubundi bwatera u Rwanda rwatera Burundi Congo Zambia Malawi ntawatera undi yabuteresha ikizi bakwirwa nka se bajya kurwanisha amaboko ntabwo byashoboka impamvu igisirikare ndakizira rwose mukomere cyane Imana ibahe umugisha reka ndembasezeyeho gatoya nzagaruka vuba subscribe ntimwibagirwe share like byose ibintu byose dutere imbere cyane hasigaye tukomeze dusabane tukomeze tuganire tukomeze turebe uburyo twazasubiza ibintu mu buryo igihugu cyacu ngo tugizangije tugisubize mu mwanya wabyo amahoro urukundo umubano ubutabera bwiza kwiyunga nawe ubwawe abayobozi bubaha abaturage abayobozi bubahana hagati yabo tubiharanire kandi tuzabigeraho Imana izabidufashamo murakoze mugira ijoro ryiza bagiye kuryama amanywa meza bari ku manywa igitondo kiza bari mu gitondo aho muri hose ku isi yambi.